ni umumotari wari utwaye nyina w'uruhinja ruherutse kugaragara ku mbuga nkoranyambaga. Kuri moto rero mu by'ukuri bigaragara ko uburenganzira bwarwo ko butubahirije bidasubirwaho yamaze gutabwa muri yombi. Ndetse rero tugiye kuva imuzi ni muzingo ku bijyanye n'aya makuru kuva kuwa kane wakomeje kugenda ukurikira hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga, dore ko hari n'ifoto yazamuye amarangamutima y'Abanyarwanda. Nongera kuguha ikazi rero ku muyoboro wa mbere ukugezaho amakuru, ari nakurebaho hasanditse subscribe kugira ngo ujye ukomeza kuba uwa mbere mu kubona amakuru utasanga handi. Ni polisi y'igihugu cy'u Rwanda rero, iyi polisi ikorera mu karere ka Huye ho mu ntara y'Amajyepfo. Ku buryo budasubirwaho yataye muri yombi umumotari wagaragaye atwaye umubyeyi w'uruhinja rwagaragaye runagana kuri moto, ni mu gihe uyu mugore we agishakishwa. Ifoto y'uruhinja rwagaragaye runagana kuri moto ikaba yaratangiye gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga kuri uyu wa kane w'iki cyumweru, maze izamura imba mutima z'abakoresha izi mbuga nkoranyambaga. Ni foto rero Rwanda Update yamenye ko yafatiwe ku muhanda uri hafi ya stade mpuzamahanga ya Huye. Iyi stade ikaba iherereye rwagati mu mujyi wa Huye. Ni kuri iyi foto rero uruhinja rugaragara ruhambiriye mu mugongo wa nyina, gusa bigaragara ko mu by'ukuri runagana muri porte bebe ku gice rero cy'inyuma cya moto. Ni ku rundi ruhande rero amaboko y'uyu mubyeyi yombi yaracigatiye ivarisi isa naho iremereye yari hagati ye n'umumotari wari umutwaye, ni mu rwego rero rwo kwirinda ko icyo gikapu cyagwa. Abenshi rero mu babonye iriya foto banenze umubyeyi w'umwana ndetse n'umumotari wari umutwaye, kuko bari ngo barirengagije uburenganzira bwa ruriya ruhinja. Ni kuri uyu wa gatandatu nibwo rero polisi yeretse itangazamakuru umumotari wari utwaye nyina wa ruriya ruhinja, ni mu gihe uyu mubyeyi we agikomeje gushakishwa. Uyu motari witwa Nzayisenga Vedaste amaze imyaka 7 akora umwuga wo gutwara abagenzi kuri moto. Bakavuga ko rero ku cyumweru gishize aribwo yatwaye uriya mudamu amuvanye kuri gare ya Huye amujyanye mu murenge wa Gishamvu. Uyu Nzayisenga akaba yabwiye itangazamakuru ko ahaguruka kuri gare ya Huye yatwaye uriya mudamu ngo yabonaga ahetse umwana neza, gusa akaba atazi ngo uko yaje kumanuka kugeza ubwo anagana uyu mumotari. Ubwo yarabajijwe n'itangazamakuru yagize ati twumvikanye amafaranga ndamutwara, ariko n'imbere yo guhaguruka ndamubwira nti ariko banzu he ku mwana neza tubone guhaguruka. Umwana yamushyize mu mugongo mbona ko amuhetse rwose nta kibazo, maze turagenda. Ahubwo uburyo umwana yaje kugenda manuka niba atari yamuhetse neza nibyo ngewe ntamenye. Uyu mumotari akavuga ko bageze ku mukoni, aha rero ku mukoni ni mu murenge wa Tumba, imbere yo gufata umuhanda werekeza Igishamvu, ngo bahagaritswe n'abantu babasabye ko uyu mubyeyi yaheka umwana neza. Ni nyuma rero arahagarara ndetse ngo uyu mubyeyi arongera aheka uyu mwana neza, ubundi ngo bakomeza urugendo. Uyu motari akemera ko yakoze ikosa ryo gutendeka agashyira ivarisi hagati ye n'umugenzi bitemewe, agashimangira ko byamusigiye isomo ryo kutazongera gutwara umuntu n'igikapu kiremereye. Ni ku rundi ruhande rero umuvugizi wa polisi ni mu ntara y'Amajyepfo SP Teobaldi Kanamugire akababwiye itangazamakuru ko motari Nzayisenga yafashwe ku gicamunsi cy'ejo kuwa gatanu, akaba rero akurikiranyweho kwica amategeko y'umuhanda ndetse n'ubufatanyacyaha mu kubabaza umubiri w'umuntu bitamuturutseho, ni ku bushake afatanyije na nyina w'uriya mwana. SP Kanamugire yavuze ko uretse gufata uriya mumotari na nyina w'uriya mwana, kuri ubu ngubu ari gushakishwa. Yagize ati umubyeyi nawe turacyakomeza kumushakisha, hari amakuru dufite yuko tumubona ni mu minsi ya vuba, kuko rero yamusize mu murenge wa Gishamvu ni mu karere ka Huye. Nibutse rero mwe mukomeje kubana na gahunda zacu munsi ku wundi ko ingingo y'118 mu gitabo cy'amategeko ahana ibyaha hano mu gihugu cy'u Rwanda
iteganya ko umuntu ahamijwe icyaha cy'ubufatanya cyaha mu kubabaza umubiri w'umuntu bitamuturutseho ku bushake abakozi icyaha cyamuhama rero agahanwa agahanishwa igifungo kitari munsi y'amezi atatu ariko nanone kitarenze amezi atandatu cyangwa se ihazabu itari munsi y'ibihumbi 500 ariko nanone itarenze miliyoni imwe y'amafaranga y'igihugu cy'u Rwanda. Ngayo nguko rero ibijyanye n'amakuru mu mazi iminsi mubona acicikana ku mbuga nkoranyambaga no foto yazamuye amarangamutima ya benshi hano mu gihugu cy'u Rwanda. Mukomeza rero kugenda mudusigira ibitekerezo byanyu aho hasi, turaza gukomeza kubana gatanu kuri gatanu. Reka dukomereze no mu yandi makuru. Rimwe mu mabwiriza yari yahawe abafite amaduka mu mujyi wa Kigali kwari ugutambika umugozi ku muryango w'iduka ndetse no kugira kandagira ukarabe kuri buri muryango w'iduka mu rwego rwo gufasha abaguzi kwirinda COVID-19. Kuri ubu amenshi mu maduka mu mujyi wa Kigali yakuyeho uyu mugozi, abakiriya barinjira badakarabye, hakaba naho zakandagira ukarabe zashizemo amazi. Bamwe mu bacuruzi bagaragaza ko badaherutse kwibutswa iby'aya mabwiriza bari barahawe. Kurekeza nyine ingamba bakinjiramo nyine umubare w'abo dushoboye kwakira umugozi wo kuko icyo gihe byari byaragize ntago bari barongeye kubitubwira ariko ubwo turabishyiraho nyine. Akagozi kari gahari ahubwo sinzi ukuntu byagenze ariko tugomba kukashyira rwose. Tubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19 ni ikibazo gikomereye urubyiruko rw'abakorera bushake, nubwo ngo badahwema kwigisha abagana ahahurira abantu benshi. Ntabwo byoroshye ariko nyine umuntu aragerageza kugira bakabumvisha nyine ko bagomba kwambara neza agapfukamunwa. Abantu nyine baratandukanye ntabwo ari bose, ariko n'abatabyumva tugenda tubashishikariza. Umunyamabanga wa Leta muri Minisiteri y'Ubuzima Dr. Impunga Tarcisse avuga ko hari igikwiye gukorwa by'umwihariko n'abatuye umujyi wa Kigali cyatuma imibare y'abandura igabanuka kandi n'ubuzima bugakomeza. Ibihe twagiye tujyamo bituma abantu baguma mu ngo muri Kigali byagiye bigira ingaruka zikomeye cyane, byagombye gutanga message yo kumva ngo igihe imibare yari hasi ubuzima bwari butangiye koroha dukora, kwitangiye kuzamukana uvuga ngo hari ikitagenda neza, ko hari ikigomba gukorwa kuri buri muntu, kuri buri wese no ku nzego zitandukanye kugira ngo tugabanye ubwandu. Kandi ingamba zihari zituma tubugabanya zirahari, si ngo tuzikoresheje.